naryaga sambanye nkambara sambanye nabayeho mupfumu mbeshya abagore ngo ndi kubaha inzaratsi ari dodo nabavugutira bakakuzana amafaranga banzaniraga amafaranga bamwe nkana barasaga ukabarasaga gute narabarasaga nyine nkababwira ngo numuti wo kugira mbese ngabagabo babakunde bijye mu maraso mbese bajye barabakunda nta yindi miti wabahagase ni dodo nakoreshaga nafataga dodo nkazivuguta namara kuzivuguta nkazanika zikuma nkagira udushashi ngashyiramo ngababwira rero ibi ngibi uzajya ushyira mu biryo kugira ngo umugabo agukunde dodo giraga ngo mbese baramutse bavuze ngo nimbirye bamufashe ko ntacyo byantwara ariko nge nishakiraga amafaranga kugira ngo abana banjye babeho nyine impamvu mba nkubaje nka kino kibazo mba ngira ngo tubwire n'abandi bagore bajya gushaka inzaratsi noneho nabo bamenye ibintu bakorerwa iyo ngiyo mu bapfumu kubera ko mw'icyo gihe nagiraga abagabo bakomeye bankundaga bangira n'umugabo nawe nabanaga nawe bakumva mbese ko mbese mfite umugabo ukomeye nanjye rero nkabashukisha izo mboga akaba arizo mvuguta nkababwira ngo ni inzaratsi noneho rero ngafata n'inusi noneho narangiza nkazigira mbese nkazicana zikabiva kavuga ngo ni umuhanga nta wamuhangamura nabyo nkamubwira ngo ajya ashyira mu ntuza mu mavuta yo mu mutwe yisige izo ntusi ibyo rero nkabikora ndi kugira ngo afata n'amavuta y'igihwagari nkababwira ngo ni amavuta y'intare mbese uko umugabo azajya aramutinya ibyo avuze byose abyumve igihe cyarageze rero Imana iza gukora ibitangaza n'ibyo umugabo telefone mu cyuvi mwamubye telefone gute twari twararanye ndayiba ndavuga ngo ngiye kuyigurisha ngiye kwinywera inzoga muri tete ko niho yarindiri yacu ngeze muri nuza rero ngeze imbere y'urusengero rwa Deperi igera igihe nangiye kubwirwa ijwi ryasanze ndi muri menge mu mabuye numva ijwi rimbwira ngo haguruka ujye mu muhanda haguruka njya mu muhanda rero bwira amagambo yo kubwirwa ayo magambo nabwiwe kubwira abagabo bane numva ijwi rimbwira ngo ningende mbwira abagabo Yes, ni by'agacuka gakomeye kuduhitamo hano kuri Gonarke Plus. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ngewe nitwa David, njye mugiye kubana muri iki kiganiro nkanakiyora, ariko nanone ndabasuje nose mwamuherereye mwa muri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda, mwumve ko mbasuje kanababwira ko bakunda cyane bivuye ku mutima, nabakunda cyane bivuye ku mutima. Sinakwicana n'uyu muntu muri kubona kuri kamera za Gonarke Plus, n'umuntu utuye mu karere ka Musanze, niwe tugiye kuganira nawe muri aka kanya. Ni umuntu Imana yagiye ikoresha mu bihe bitandukanye na n'ubu kimukoresha byinshi, rero birambuye muraza kubikurikirana mu kiganiro cyose tugiye kugirana nawe. Gusa icyo nababwira ni kimwe, mukomeze mukore subscribe na share n'ibindi byose mubona byashyigikira umurimo w'Imana mubikore. Hanyuma rero ntabatindeye cyane, reka mwakire, ndakwakire muvyeyi w'Imana. Yes, nashimwe. Bitwa Nyirambarushimana Donata nk'abayisha nk'abanamuzuka. Umubyeyi watawe n'umugabo Yesu aranoragura. Yanoraguye amvanye kuri. Mugabo yaranaye. Amaze kuna ni yaramwibereshi rya gatandatu. Hanyuma rero kugira ngo tuze kubijyanamo neza no mufite ibintu byinshi ugiye kubwira abantu hano badukurikiye, na abantu benshi bakuru babana abasore turaza kuganira ku bintu byinshi, ariko mbere y'ibyo byose reka tubanze twiragize Imana. Muzuka, ngenda koresha akazina ka Muzuka. Ndakoresha akazina ka Muzuka kugira ngo nyine niko nahise mfata vuba vuba. Reka tubanze twiragize Imana, none nurangiza uraza kuhita ukurikizaho ukuntu uwo mugabo yagutaye, ukuntu Imana igukoresha imirimo n'ibitangaza, ukuntu Imana yagiye guhamagara, byose tuhita tubikurikizaho. Rero tugusaba manzi dushyira imbere y'Imana. Mana yacu, Imana data wa twese wo mu ijuru, Imana ifite imbaraga n'ubutwari, Imana nyir'ubushobozi, Imana itarebanura ku butoni, Imana idasaza ngo yitwaza akabando. Ninjye wa mujakazi wawe Donata, wa wundi watoraguye bana mu isayo y'ibyaha, umwe wari warapfuye, umwe utari uwo kubaho, ariko kubera impuhwe zawe n'imbabazi zawe uraza unkurayo, unkura muri mondisi mu bishingwe, urangije urankarabya, urangije urasiga, urangije uranyambika, ushyira umuzingo mu kanwa kanjye, untuma ku bwoko bwawe. Ndagushimye ko wakoze, wagize neza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Wabanye nanjye rero ngo wamumaga umurimo w'ivugabutumwa, urambwira ngo ibyaha umvanyemo ningende mbwira abandi babibemo. Wabanye nanjye muri iki gihugu
cy'u Rwanda, wabanye nanjye Mana mu gihugu cya Ugande, wabanye nanjye mu gihugu cya Kongo, uracyari kumwe nanjye Mana. Iyi myaka 8 maze mu murimo wawe, vuga izina ryawe, warakoze uhabwa icyubahiro. Kakanya rero tugiye mu murimo wawe, ngiye kubwira Mwami ababyumva n'abatabyumva, ndasenze ngo akakanya reka Mwuka Wera ari umanuka wimanukire wikorere, icyubahiro cyanjye kibura ariko icyawe kiboneke. Icyo sabye ni ukugira ngo Mwami icyaha n'akaha byose, ikintu cyatuma ntagaragara imbere yawe cyose gikurweho mu izina rya Yesu. Niko ndi kumwe n'ubwoko bwawe, twese turasaba agakiza kugira ngo Mwami tubone ukuntu tugenda runo rugendo rwo kujya mu ijuru. Ngo ngwino ubane natwe, cyo twamaganye ni imbaraga z'abazimu, imbaraga z'abarozi, imbaraga z'amashitani, imbaraga z'abarangi, imbaraga z'abacwezi, imyuka mibi bikorana no mu kirere, bikorana bidakorana n'Imana, byose bikurweho. Twamagaye Imana n'Umwana n'Umwuka Wera kugira ngo uzubane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma muzu ngo haye kazi n'akaribu kuri Gonarike Plus, hanyuma none dukomeze ukuntu warutangiye utubwira. Yego, hanyuma ngo byagenze bite? Nge navukiye iwacu Rutsiro, umugabo wambye wa mbere rashatse arapfa, ndaza ngeze i Musanze, nari nzanwe n'umusirikari, turabana turasezerana, twasezeranye 2005, tumaze kubyarana, umugabo arana antasigiye abana 2. Wowe umusirikari? Yego. Ubuzima buba burancanze rero, nta murima nari ifite, nta n'akazi nari ifite, naranacuruzaga byose biranze birahagaze, birangira ninjiye mu mwuga w'uburaya. Yego. Nabonaga ko ariho ngiye kubonera amahoro, naho ariho ngiye kubonera imivumo. Ariko byo byose rata kubera imbaraga z'Imana n'impuhwe z'Imana, Imana ntiyabirebye rata, yakomeje kubana nanjye mw'uwo mwuga w'uburaya. Naryaga sambanye, nkambara sambanye, nabayeho mupfumu mbeshya abagore ngo ndi kubaha inzaratsi, nagiye mbeshya abantu, nagiye nk'urumogi, nkanywa itabi, ibiyobyabwenge, nagiye mbese niba abagabo, nagiye nkora ibyaha byinshi, kereka iki cyo gutera icyuma n'uburozi bwo mu nda nibyo ntakoze. Ibindi byose narabikoze, ariho haturutse iryo zina Muzuka. Nabaga rero hano mu Gashangiro, aho bita muri Kungo. Muri Kongo mu Gashangiro? Mbese hano mu mujyi wa Musanze? Hano muri Kungo, kuko amazu yose nageragamo baranyirukanaga. Navuye mu Ibereshi banyirukana, ati uwo mugore ni umusinzi, ni umusazi, ntabwo twamuha inzu. Aho mbayemo 2 banyirukana kubera kugwana niba abagabo, kubera kunywa urumogi banyirukana. Bagiye bagerageza kumfunga ari ku murenge, fungwa n'umupolisi. Murenge wa Muhoza. Fungwa n'umupolisi witwaga Ndaguburere. Benshi bafungaga kubera nanyoye urumogi, abandi narwanye, abandi naraye amajoro, bakantoragura bakamfunga. Igihe cyarageze rero, Imana iza gukora ibitangaza, nibyo umugabo telefone mu cyuvi. Mwamubye telefone gute? Twari twararanye ndayiba, ndavuga ngo ngiye kuyigurisha njye kwinywera inzoga muri Tete, ko niho yarindiri yacu. Ngeze muri Nuza rero, ngeze imbere y'urusengero rwa Deperi, hari ku cyumweru uyu munsi, saa 3 z'amanywa niho numvishije bari kuririmba. Undi nari nzi ko abarokore basaze batagira ubwenge. Nagiye kumva numva ikintu kiramfashe, mbura ubumanuka ngo njye muri Tete, mbura ubujya kariyeri, mbura ubusubira inyuma. Nagiye kumva numva ikintu kirafashe kintereye mu rusengero. Kigufata nka ku rusengero? Kuri rusengero rwa Deperi ari mu muhanda muri kaburimbo. Deperi irayo kumuhoza Musanze? Hano kumuhoza. Nagiye kumva numva na kiraneruye ngeze mu rusengero, hari urusengero rutoya. Yego. Bakimbona baravuze ati dore turagwiriye shitani none tugezeho. Ari inyambaro yanjye, ari uko naraye mu nzoga, byose barabibonye barikanga. Naragiye rero ndicara nk'abandi. Icyo gihe wari wambaye ute? Nari nambaye inuza, nari nambaye ipantaro, nicara nk'abandi. Naragiye rero igihe cyo kwihana, bavuga abashaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Byabaye ngombwa rero barabahamagara, agahinda nari ifite nihanye ndikurira, ari amarira n'ibimwira biramanuka, kuko nari maze kuba wundi. Narihanye ariko babona ko nihanye. Byarangiye dusohotse amateraniro. Yego. Nagiye gushaka pasiteri munganye iki, njya mu biro, niwe bandangiye ngo niwe wari pasiteri, sinari munsi. Yego. Musanga yo ndapfukama ndatura, ndarira agahinda karantera. Yego. Nuko kubera mu ibyo byose mw'iyo myaka nari imaze,
ntabwo nari narigeze ngera mu ishuri ngo menye gusoma ngo pasiteri munganye iki yamaye Bibiliya ndavuga nese kamaye Bibiliya ntazi gusoma byabaye ngombwa rero ko yayimaye ndavuga abana bazasomera ubwo nahise naha mu gitondo kare kare nabyukiraga muri Nibature yego bajyaga gufungura urusengero nahageze nginjira mu rusengero nkagenda ngasenga namara gusenga ubundi nkajya kwiherera mu butayu komeza kubana n'Imana Imana imbwira ngo izangirira neza yego rambwira ati rero ngo ufite iyi Bibiliya n'indirimbo ntukabishyire mu ishakoshi ndo wari guhaye numvaga ijwi ry'Imana bari baramaye Bibiliya ariko nyuma yaho undi hari umuntu waje kungurira kumereza indirimbo birangira rero mbwiwe ijwi ngo sinkayishyire mu ishakoshi yego nk'ubwo buzima rero nabayemo maze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ibyo navanye mu buraya byose byaragiye sigara nambaye ubusa ndagenda ndakubitwa ariko nkubaha Imana ngasenga yego nkakunda Nibature ava muri Nibature nkajya kwiherera navayo nkajya mu biraka byo kumesera abantu kugira ngo abana babone ibyo barya yego navuye mu nzu zinkodesha njya mu kizu kitabamwe abantu bari baragize cyararagamwe imbwa nyiraramo icyo kizu cyari cyahehe hano mu mujyi cyari kiri hano mu mujyi mu Ntuzara mu rya 5 sinitaye kureba kuri ibyo kubera ko uwo nabonaga niyerekwa nabonaga niryanyemezaga ko ndi mu buzima bubi nabanye n'Imana cyane bigera igihe nangiye kubwirwa ijwi ryasanze ndi muri Menge mu mabuye umva ijwi rimbwira ngo haguruka ujye mu muhanda haguruka njya mu muhanda rero bwira amagambo yo kubwirwa ayo magambo nabwiwe kubwira abagabo mani numva ijwi rimbwira ngo ningende mbwira abagabo ngo abagabo munyugwe n'abagore banyu ngo mureke ubusinzi bwanyu n'ubusambanyi bwanyu n'ibiyobyabwenge ngo mugire urukundo mu ngo zanyu ngo mwige kubabarira no gutanga imbabazi kugira ngo Imana ibarengere mani irambwira ngo mbwira abagore namwe munyugwe n'abagabo banyu mureke ubusinzi bwanyu n'ubusambanyi bwanyu n'ibiyobyabwenge mugire urukundo mu ngo zanyu mwige kubabarira no gutanga imbabazi kugira ngo Imana ibarengere reka twe dusubikiye aho ngaho ndaza kwasubukurira reka twonge dusubira imbere ho gatoya icyo gihe umugabo aguta w'umusirikare hari ryari hari kuna hari 2008 bwo yagutaye mutuye hano mu mujyi wa Musanze kuva uwo munsi nagongeye kumuvugisha turaburaga turanaturanye murahura muraturanye turaturanye iyo akubonye avuga nk'iki ndamuvugisha akanuka ngo ngwiki ndamuvugisha agakantuka akakubwira nk'iki arambwira ngo mbese ngo arambwira mbese ubona utarasaze nuko nkamwihora nkigendera akavuga ngo mbese ubona utarasaze noneho rero reka twonge dukomeze aho ngaho Imana imaze kukoheza mu muhanda kuko nashaka ngo abantu tumenye ati urwo rugendo rutangiye ryari ngo ni 2008 icyo gihe wamaze mu gihe cy'uburaya wakivuyemo ryari igihe cy'uburaya kimazemo nk'imyaka 7 2008 imyaka 7 2015 nibwo wavuye mu icyo gihe cy'uburaya cyari igihe kinini none icyo gihe cy'uburaya nta zindi ngaruka zindi zikomeye wahuriyemo nazo mw'ubwo buraya nyine uri kumva ko nawuyemo na byinshi niho nanyoye urumogi niho mbese nagiye nk'urumogi nkarwana nkabeshya abagore ngo ndi kubaha inzara ari ukubeshya ari dodo n'abavugutira bakakuzana amafaranga banzaniraga amafaranga bamwe nkanabarasaga ukabarasaga gute nabarasaga nyine nkababwira ngo ni umuti wo kugira mbese ngo abagabo babakunde bijye mu maraso mbese bajye barabakunda nta yindi miti wabahaga se ni dodo nakoreshaga nafataga dodo nkazivuguta namara kuzivuguta nkazanika zikuma nkagira udushashi ngashyiramo nkababwira rero ibi ngibi uzajya ushyira mu biryo kugira ngo umugabo agukunde dodo zino turya kandi dodo unazihaye umugabo kiraga ngo mbese baramutse bavuze ngo nimbirye bamufashe ko ntacyo byantwara ariko nge nishakiraga amafaranga kugira ngo abana banjye babeho nyine impamvu mba nkubaje nka kino kibazo mba ngira ngo tubwire n'abandi bagore bajya gushaka inzaratsi noneho nabo bamenye ibintu bakorerwa iyo ngiyo mu bapfumu
bamenye ko wenda biba bimeze gutya wagenda ugafata dodo ukazahira narazanikaga zikuma nkagira amafu nkazivungura rero ngashyira mu dushashi narangiza nkababwira nirega njyewe navukiye Cyangugu njyewe ndi umushi ntabwo rero napfuye kuza kubera ko mw'icyo gihe nagiraga abagabo bakomeye bankundaga bangira n'umugabo nawe nabanaga nawe bakumva mbese mfite umugabo ukomeye nanjye rero nkabashukisha izo mboga akaba arizo mvuguta nkababwira ngo ni inzaratsi mbese bakibya kizo noneho rero ngafata n'intusi noneho narangiza nkazigira mbese nkazicana zikabiva nkavuga ngo ni umuhanga nta wamuhangamura nabyo nkamubwira ngo ajya ashyira mu ntuza mu mavuta yo mu mutwe yisige izo ntusi ibyo rero nkabikora ndi kugira ngo afata n'amavuta y'igihwagari nkababwira ngo ni amavuta y'intare mbese uko umugabo azajya aramutinya ibyo avuze byose abyumve urebye ugereranyije abantu bakuyobotse bangana iki bagiye baza ari benshi nyuma yaho baza bakambwira ati ese ko kibitakoze amubwira nurebe umugabo wawe niba afite ururasago urebe niba baramurasaze baraba baramukagiye ibyo ngibyo ntawo byafata nta nubwo byamukoraho atubwiye iwabo baramutsiritse ntabwo byamufata none iyo umuntu yavuga ko umugabo bamusitse wamufashaga iki nyine byabaga birangiye yabaga yamaye ayanjye abana banjye bariye nkabona yo kunywera nayo guhahira abana banjye nkumva ko birangiye byari ubuzima ndi gushaka imibereho shitana nkoresha ikindi kintu kibi ushobora kuba warakoze cyane cyane tuheze cyane cyane kiba kigendewe cyane ni nk'isomo ku bantu b'abakirisitu n'abarokore muri ibyo bihe by'uburaya kuva 2008 bwa 2015 ikindi kintu kibi cyaba cyarakorewemo kibi kumva nawe ukicuza ni nk'ikihe ijambo ry'Imana ivuga ko nta cyaha Imana itababarira byose yambabariye urumva tuba dushaka ngo tubwire abantu bakiri nko mu buraya bagiye bacamo ubwo buzima cyangwa se bakiburimo tugenda tubabwira turaza kugaruka ku somo nyuma none reka tugire kuri icyo kintu c'Imana itangira kugutuma mu muhanda yego nko tubwiye none Imana igutuma mu muhanda ngo ubwire nk'abagore ngo nibakunda abagabo babo n'abagabo bakunda abagore babo yego nge maze kuva muri ibyo byaha by'ibyaha byabindi nabagamo Imana yarambwiye ngo nimaguruke ngende aho nanyuraga ndi kuyisebya manyure ndi kuyivugira kandi naho ntanyuze naho manyuri ubwo natangiye rero ariko muri ibyo byose narabitangira abagore natwariye abagabo nabasabye imbabazi abagore natwariye abagabo bagiye gutwarira abagabo nagiye kubasaba imbabazi nyine dusobanurire nyine hari abagore bari bamenyaga ko nabanaga n'abagabo babo yego hari n'abatarabimenye ariko bikaba ngombwa to duhurira mu nzu y'Imana nabumvaga ko ngomba kubasaba imbabazi nabasabye imbabazi babyakira gutera abagore wamusabye ati ngiye mbabane natwe umugabo wawe babyakira gute hari abari babizi abagabo babo badakijijwe nabo badakijijwe bo babizi nabo babyakira batabyakira cyari ngombwa ko ari ukugira ngo mbohoke mbohoke imbere ye n'imbere y'Imana nubwo wenda atambabarira ariko kuko nari natuye nkabimubwira nge numvishe ko Imana imbabariye ubwo rero hariho n'abari basenga bafite abagabo babananiye nabo babanaga nanjye nabo nagiye kugira gute kenshi twagiye duhurira mu misozi twajya kuzamuka umusozi umutima ukandya nkabibabwira ukagenda babwira ati mumbabarire byagenze gutya nari naratwaye umugabo wawe ntabwo nari mbizi nari nyigendera mu mwijima ariko aho namenyeye Imana ngusabye imbabazi ubyirengagize hanyuma rero maze gusaba abagore imbabazi hakurikiyeho iki ikintu cyakurikiyeho ni ukujya mu muhanda nagiye mu muhanda Imana intumye ku bagabo ngo bagabo munyugwe n'abagore banyu mureke ubusinzi bwanyu n'ubusambanyi bwanyu n'ibiyobyabwenge mugire urukundo mu ngo zanyu mwige kubabarira no gutanga imbabazi kugira ngo Imana ibarengere rambwira ngo mbwira abagore ngo abagore namwe munyugwe n'abagabo banyu mureke ubusinzi bwanyu n'ubusambanyi bwanyu n'ibiyobyabwenge mugire urukundo mu ngo zanyu mwige kubabarira no gutanga imbabazi kugira ngo Imana ibarengere Imana irambwira ngo mbwire urubyiruko abakobwa bahagarare ku busugi bwabo birinda ababashukisha impano z'amafaranga n'amatelefone bakabicira ubuzima abenshi bagatwara inda batateguye ndetse bakazikuramo bagakurizamo n'impfu zitandukanye Imana irambwira ngo mbabwire babireke
yambwira ngo mbwira abasore bo muri iyi minsi birinde ibiyobyabwenge byo kubajyana mu ngeso mbi z'ubusambanyi, abenshi bagakurizamwo ibisazi, abandi bagasaza imburagihe, abandi gereza zikabaturagura, abandi bagakurizamwo impfu zitandukanye. Imana irambwira ngo nimbabwire bagarukira abo babireke. Imana irambwira ngo ningende mbabwire ngo hejuru y'uko ibyo byose nabikoze, mbabwira abazemera bazabona ubugingo, abanze bazarimbuka. Ariko unakurikije koko urareba ukabona ubusambanyi ntacyo bumaze, ntacyo bugeraho. Ugerageza nagerageje kubona amafaranga no kwiba abagabo, ya mafaranga ntacyo yamariraga, nayajyanaga mu nzoga, ayandi nkayarya, nkahahira abana, ariko ntacyo nigeze nunguka. Kandi muri ibyo byose nubwo twabikoraga nta byishimo twabaga dufite. Urareba amanywa niyo yatuberaga ijoro, wararaga mu muhanda aho utumbutse uti dore yandaya, dore wa musinzi, uwo ari we wese agusuzugura. Ibyo byose ariko kubera ko nari mu mwijima, numvaga ntacyo bimbwiye, ibyo byose mbibamo. Ariyo mpamvu ndi kubwira abagabo ngo erega mwabagabo mwe, mwireba aba bantu bari kubaterekera amaso, aba bantu bari kubereka amaribori, aba bantu bari kubereka intege, bariya bantu uretse kubarya utwanyu nta rukundo babakunda. Kandi nanjye ubwo ngubwo nubwo nabikoraga ntabwo kwari ukuvuga ngo wenda nishimishe, ntiwari umunezero, ahubwo kwari ukugira ngo nibonere amafaranga. Nta n'urukundo nabaga mbufitiye, kubera ko warayamaga, nabona mbonye n'ubushobozi bwo kwiba ufite amafaranga nkanakwiba. Kandi amaherezo ntabwo wari wasanga natetse akanyama ngo ngaguye. Reka nari nzi kuko utaye umugore wawe nanjye ariko umugabo wanjye yanaye. Ibyo byose nkabireba. Bivuge rero ngo mwabagabo mwe nubwo aba bagore babaterekera amaso, bakabereka urukundo, bakabaha keya, nta rukundo babafitiye. Nukugira ngo babarye utwanyu, kandi utwo twanyu tumaze gushira ntabwo abakureba. Kandi kiriho nta rukundo nabaga, nta rukundo babagirira. Nanjye nta rukundo nabaga ngufitiye. Nukuvuga ngo icyo twapfanaga na amafaranga. Kandi iyo hazaga umugabo ukurusha amafaranga naramufataga, ntamufataga kuko yabaga kurusha ibiciro. Bivuge rero ngo namwe afite ukuntu ahagaze kurusha wundi wa mbere. Bivuge rero ngo nta rukundo babafitiye, ahubwo icyaba cyiza nukwanyurwa n'umugore wawe. Waba ufite umugore wawe akakunyura, waba utamufite ukihangana ugasaba Imana ikaguhundi, kubera ko amaherezi y'amafaranga gushizeho ntawe hakongera kukureba. Bariya rero babakunda, bivuge ngo nta mafaranga babashakaho, uramutse wakenye ntazakureba. Kandi ubundi niyo yavuga ngo ni inshuti yawe aragukunze, ubundi iyo ugiye haza abandi. Ko nanjye muri ubwo ngubwo nagiraga inshuti, ariko nkarenga nkanayica inyuma, agenda ndatoragura hirya no hino. Abandi icyo twapfanaga ni ifaranga. Buri mezi 3 tukajya kwipimisha ngo ndebe uko mpagaze. Ko nari navuga ati nisanga naranduye nzafata imiti, nasanga ntaranduye ngakomeza bya bindi. Bivuge rero ngo namwe mwabagabo mwe mwirinde aba bagore bari hanze cyangwa aba bakobwa bari hanze, nta rukundo babafitiye. Nk'urugero hari igihe umuntu aba afite nk'iduka nziza ifunze, afite amafaranga ameze neza, ariko wakwinjira mu uyu mwuga w'uburaya bikarangira byose bishize. Byamara gushira ugasanga ububiye umugore wawe, wa mugore wawe akaba ari wo wubira, waramutaye ndetse waranamusuzuguye. Ugasanga urarwaye, ni ugiye kuguhanagura amabyi, ni ugiye kuguhanagura ibirutsi, ni ubanye nawe. Bivuge ngo rero nabwiraga abagabo, mbese shaka kugira ngo mbabwire abagabo nta rukundo twabaga tubafitiye. Icyo gihe nta rukundo, kandi na n'ubu we mugabo ukibibamo nta rukundo bagufitiye. Uretse kushaka kukurya utwawe nidushira ntawe uzakureba. Icyambere cyo abana bawe uzasigara bari kwandagara, umugore wawe azandagara, nawe utangira usabe n'uwo wimye. Ndetse hari na benshi baba bari gucuruza amafaranga y'inkusanyo, ugasanga ya mafaranga avanye wafashe keredi hejuru y'uko ugiye munuza mu ngeso mbi z'uburaya, bikarangira n'inzu yawe itejejwe. Ariyo mpamvu uri kubona bamwe bari hanze. Ikindi nkabwira abagore, namwe mwabagore mwe, umugabo arakubwira ngo aragukunda rwose, akiyemeza ati ndakugura n'igitenge cyiza, akakugurira inkweto n'igitenge cyiza n'amafaranga, ariko uriya mugabo aragushuka. Nukugira ngo agutanye n'umugabo wawe. Kandi umugabo wawe yamaze kuguta, umaze gufatwa, nta rukundo aba agufitiye.
niho utangira kwandagara ukabura hepfo na ruguru. Bivuge ngo namwe abagore rero mureke tunyugwe. Erega reka nkubwire, ese umuntu akuguriye igitenge cyiza ukazabura ubugingo byaba bimaze iki? Umuntu akuguriye telefone nziza ukazabura ubugingo byaba bimaze iki? Kubera ko nasanze kenshi turi abarozi, tw'abagore turi abarozi. Erega abagabo muduterese tukabangana ngo mwadufata ku ngufu. None ikibabaje nuko niba twinjiye mu uyu mwuga w'uburayi cyangwa n'ibindi bintu twinjiragamo, ibyo byose bigaruka abana bacu. Icyo kintu kitubabaza ko natwe kugira ngo wenda mbe narageze muri ya mwuga, nanjye hari karande zari ziri muri ba masenge, iyo karande yangiyeho. Ariko maze kuvamo kubwo nari maze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, maze gupfana na Yesu, maze kuzukana na Yesu, nahindutse icyaremwe gishya, karande zimvaho. Bivuge rero ngo namwe bagore mufite abagabo, nakubwiraga mwirinda abo bagabo bari hanze batuma urugo rwawe rusenyuka, kandi ugasanga na babana yakarandira abafashe. Tuvuge niba ufite umugabo ukaba ufite abana ndetse ukabugira n'abana b'abakobwa, bivuge ngo nudasenga yakarandi ukabuca umugabo wawe inyuma, bizarangira bigeze mu bana bawe. Kandi nibigera mu bana bawe no kubaka, ntabwo umwana wazagira ijambo mu rugo, bazajya baramucyura ati nyoko ni indaya. Cyane usanga muri iyi minsi akeshi ingo ziri gusenyuka. Kubera iki? Kubera imiryango tuba twaravutsemo. Ugasanga niba bamenye kuko ari uwo mwuga ndetse urananyoye wasinze, hari inzoga zateye ziri hano hanze ngo ni imimanura jipo. Umva n'iryo zina umumanura jipo, ni ukuvuga ngo nawe yo wanyoye ugahaga birangira umanuye ijipo. Kandi rwose cyane Satani izamukira mu nzoga, ko nanjye nyimara kwinjira mu nzoga n'ibyo byose byabaye. Bivuge rero ngo bagore mureke twera imbuto, mureke dukizwe neza. Niba wambaye rondoni ni kunyure, niba n'ibiryo ntabyo jya gushaka ikiraka, niba unakibuze wihangane. Gusa nuko tuzi ko Imana ishoboye byose igabura. Nkabambwira rero abagore nabo badafite abagabo, birashoboka ko umugabo yagutaye, birashoboka yuko wenda hari yaba yaranapfuye. Ariko icyo naje kukubwira, reka kwiyahuza inzoga ngo nizo ziraguha ibitotsi, ahubwo gira gute? Egera mu nzu y'Imana, jya mu nzu y'Imana usenge, usaba Imana iguha imbaraga, iguha ubushobozi bwo kugira ngo urwanye icyo cyaha. Kuko umugabo aragushuka ufite abana 3 cyangwa 4, akubwira ati ngenda gukunze, mbese akubwira utuntu twiza anagushuke. Nuko kubeshya, nukugira ngo ratagire gute akwanduze, akurebe, namara kukureba amaze kukwanduza, rata amaze kugukoresha ibyaha, amaze kugutanya n'Imana, amaze kukwambika wa mwenda w'umwijima. Nukuvuga ngo cyagiye ubu maze guta agaciro. Imana iba yakwanze, iba yagukuyeho, yakwanze n'abantu bagatangira bakakwanga kubera ko ubutari mu ngeso mbi, kubutari mu ngeso nziza. Bivuge ngo rero iyo wemeye niyo waba warabikoze, ukemera ugaca bugufuka abana n'Imana, Imana igira neza. Hejuru y'ibi mwisi tuzagororerwa, tuzabona byinshi mwisi, kandi tuzabone n'ubugingo. Ikindi nongere mbwira abana b'abasore, uri kubona abana basore afite nk'imyaka 20, 15 bari kunywa itabi, bakanywa inzoga. Ni ukuvuga ngo izo nzoga rero nizo zituma abana bagira gute, abana bahura n'ibibazo. Uri kubona umwana w'imyaka 25 wamureba kubera ibiyobyabwenge, ugasanga afite imyaka ingahe, ukamubarira mu myaka 50. Bivuge rero ngo namwe bana bakiri batoya mwirinde inzoga, namwe babyeyi mwirinde guha abana banyu inzoga, kuko izo nzoga muba muri kubaroga. Nta kiza cy'inzoga. Iyo umwana yamaze kunywa inzoga, nuvuga ngo za nzoga ziragenda zagera mu mutwe, zigahindura ubwonko bukayoba. Rya tabi naryo riragenda rikakugira igikuke, ugasanga reka nta gutinya Imana, nta no gutinya icyaha, ukumva ko mbese nta kibazo ufite. Ariko ibyo byose rero yubiretse, Imana ikugirira neza, utangira gukura neza. Ndetse waba umusore umaze kugera igihe cyo gushaka umugore, Imana ikaguha umukobwa mwiza wo kukubaha. Naho iyo bibaye nk'ibyo ngibyo ushanga n'uwakabaye nyoko ni uri kuryamana nawe. Niba wa mubyeyi atiyubashye nawe nuramwubaha, bikarangira rero nabwo ubaye iki. Ndetse bamwe mugakurizamwe ibirwara bitandukanye, abandi ukabona harimo ibisazi, kuko hari benshi tubona mu muhanda ukamubona n'umusore mwiza n'umusazi. Ariko ibyo byose bituruka hehe? Ku biyobyabwenge. Noneho ngeze ku kibazo cy'abakobwa, bana b'abakobwa rero muracyari batoya, kandi rwose ni ukuri Imana ishoboye byose. Usanga umwana rero kubera iki
hano hari amatelefone yeze hanze aya matelefone ugasanga ndetse ababyeyi tukabigiramo uruhare usanga umwana afite imyaka 15 umuhaye telefone yego koko yego telefone yakayihabwa kugira ngo amenye mbese ujye umubona vuba vuba nko mu rugo ariko nasanze n'izi telefone zifite ibibazo umwana uri kumuha telefone yagera hirya biterwa n'ubushobozi ufite akaba ari gihe urimo ubushobozi bubi yagera hirya yabona abandi bakobwa bambaye udukweto twiza agasana gashane cyangwa n'udukweto twiza bikarangira rero wa musore na wamushutse yamushukisha udufaranga akahita yemera yamushukisha telefone na watireka da nanjye nageze kuri WhatsApp na wagahita yemera bivuge rero ngo natwe ababyeyi n'ukuri ibintu by'amatelefone duse n'ababireka kandi noneho niyo wayimuha nawe banza usengera umwana wawe kuko abana bacu nitubasengera Imana izajya igenda ibidufashamo kubera iki kubera ko natwe turi kwera imbuto tugakora ibintu byiza bivuge rero ngo aya matelefone nayo turayakunze pe ariko ubu hari abafite amatelefone n'abagore bafite amatelefone basambaniye bafite amatelefone batabonye mu nzira nziza ariko bivuge ngo iyo telefone nubwo bayigushukisha uko yagira agaciro kose nta kamaro imaze nawe reba imisi turi kwinjiramo iyi minsi irashaka kugira ngo dukizwe pe dukizwe kugira ngo turebe ko twagira iki turebe ko twagira amahoro n'umutekano Imana irangirije irambwira ngo nimbabwira ijambo riri muri Yeremiya reka iryo jambo turaza kurikurikizaho nyuma turi gusoza sibyo ahubwo reka tujye ku bindi kuko umaze gutanga impanuro kuri ku butumwa Imana yagiye guheza ku muhanda ahantu wakoze gukora ubutumwa kenshi ni hehe uru Rwanda rwose nagezemo natangira hano mu ibereshi rya 6 aho nakoreye ibyaha barambwira ngo narasaze batangira kufata nk'umusazi ariko ibyo sinabirebyeho mu mujyi wa Musanze na mu karere ka Musanze narakarangije yego jya muri Gisenyi ndayirangiza Rubavu jya muri Nyabihu jya muri Rutsiro jya muri Gakenke jya muri Rurindo jya muri Kigali mu mujyi hagati jya Muhanga na Ruhango jya za Rwamagana n'ahandi heshi nagiye njyayo hose ugenda ubwiza mu muhanda ni mu muhanda no mu masoko aho ngaho ndahava jya mu gihugu cya Uganda yego no muri Kongo nagiye mu igice kimwe bese hari uduce ngiye kugenda ndababwira nkavuga mu muhanda mu masoko no mu rusengero ikintu gikomeye wahure nacyo mw'ubwo butumwa bwakonzi biba bigoranye cyane ni ikihe kintu cyakugoye cyane kugenda uvuga ubwo butumwa nta cyangoye cyakora hariya mu Mukoho hari umuyobozi wigeze kumfata ntiyamfasha ariko yarabwiye abantu ngo nibamfotore aravuga ati ariko uyu mugore ntabwo yaba ari muri ba bandi babateka mutwe mu muhanda umuko hano Musanze abantu bari abo twari turi kumwe aravuga ati reka da uwo mugore nubwo mwamuvuze ari kutubwira ibintu byiza byo kugira ngo twubake ingo zacu kandi yamagana ihohoterwa rikorerwa abagore n'abagabo n'abana kuko twagiye tumuha amafaranga akanayanga mu gitondo mbyukiye muri niba tureba barambwiye ngo niko ngo avuye muri gereza ryari ntireka da ngo nageza nahuye nayo kandi bakunyuje kuri Radio Rwanda ndavuga nti simbizi nikomereza umwuga w'umurimo wanjye gutyo sinawuretse kuri Radio Rwanda bakuvuga ngo iki bavuga nyine ngo uwo mugore uri mu muhanda twamubonye arimo aravuga iby'Imana ese yaba ari muri babateka mutwe ubwo rero abandi ngo barababwira ati reka dati nagaribo kuko wari kwamagana ihohoterwa riri gukorerwa abagore n'abana babashukisha amatelefone n'amafaranga gukora uwo murimo wawe ntago bikuvuna ntabwo bimvuna kuko rimwe na rimwe njya nkora ibiraka byo kumesa namara kuva mu biraka byo kumesa nkagenda ku kibazo cy'amatike rero y'Imana yabimbwiye jya kubona nk'umuntu araje akama nk'itike noneho ya mafaranga namara kuyabona Imana ikambwira ngo ayo mafaranga wiyarye jya hanaha ariho nagiye mu Bugande rero njya no mu nyanja ya Victoria mu Bizimba nyanja ya Victoria ntiba Uganda na Tanzania ni muri Uganda nagiye mu Bizimba asanga y'abanyacyangugu bagiye kuroba n'uzindagara abo nabo tuba tunari kumwe gezeyo ndabwiriza bafite isengero zigiye zitandukanye yego naho mu Bizimba naho nagiyemo ndababwira nagiye mu Bizimba bigera mu 10 byo mu kiyaga cya Victoria
uri kuvuga ivuga butumwa mvuga ivuga butumwa hanze ikigande gikeya ahandi nahuraga n'abanyarwanda bakasemurira bakagusemurira hanyuma sinzi kuntu ngiye kukubaza kino kibazo ariko uze kwihangana unakinsubize ubona umusaruro w'ibintu ugenda uvuga cyangwa ivuga butumwa umusaruro ugenda uhagaze gute umusaruro mbona ari mwiza kuntu ari mwiza icyambere cyo nuko nanyuzwe nk'uwo musaruro nuko mbese nagize niyerekwa iryo yerekwa naje kubona iyerekwa mbese ry'abanyabyaha abanyabyaha aho bazajya naje kubona uwo muriro nza kubona n'abakiranutse aho bazajya naho nza kubona ubwiza bwaho nkimara kubibona ubwo nahise nakira ikintu cyo kunyugwa nabona ikiro cy'umuceri kiba kinyuze nkumva nishimye nabona ikiro cy'ibijumba kiranyura gusa icyo shimira Imana nuko hari igihe ngenda mbona udufaranga two kwishyura nka nyir'inzu mbese nkumva mbayeho nk'uko abandi babaho kandi ikiruta cyose nkumva ko hari n'ibindi mbiki wari ubugingo mbese icy'ingenzi cyane ugendere ni ukuzabona ubugingo kuba narabonye n'aho abanyabyaha bazajya n'aho abakijijwe bazajya yego ni ibintu biba bikomeye cyane ariko turacyaganira hanyuma ubuzima bw'uyu munsi nyuma yo kuvuga ivugabutumwa ubayeho ute njya gukora ibiraka nkamesera abantu nkabona ibyo kurya mbese utunzwe no kumesera abantu hanyuma se iyo ugiye kubabwiriza ubabwiriza gute uzi gusoma gusoma narabimenye Imana yarabimaye gusoma uzi gusoma Bibiliya uri warizeho ntabwo nigeze ngera mu wa mbere nari naravukiye Kayobwe nararezwe n'inzoga kuryo banywerezaga ku ishuri bikananira Kayove Rutsiro Kayove Rutsiro gusoma ubu ngubu warabimenye ubwo yigeze ahantu urasoma nta kibazo ndasoma naho nasoma yamaye mbese yashyize umuzingo mu mnuza mu kanwa kanjye nanasoma nanavuga ijambo ry'Imana nkigisha nari no gusoma ariko gusoma ndabizi ndasoma none se iyo ugiye kuvuga ubwo butumwa n'Imana kwisanga cyangwa n'undi muhanuzi akakubwira ati genda uvuga ubutumwa Imana iranyibwirira igatuma n'abandi niyo nanze ituma abandi cyangwa nkabonamwe igihano kuko hari igihe inkubita igukubita gute mu gihe cyashize mu kwezi kwa 12 2025 naragize mbese nari mvuye i Bugande yego ngeze ino sanga bari kuvuga ngo abantu bari kuvuga ubutumwa mu muhanda bari kubafata ndavuga ni noneho reka nikomereza akazi k'ubuyedi naje guhura no kumesa naje guhura n'uburwayi bukomeye cyane narwaye ibibyimba mu nda ibyo bibyimba bitangira ndi kuva naravuye cyane mara ukwezi ndangije bigera rya maraso ashizemo niyaye ngo ngiye kwa muganga ngeze mu nzira ngwa mu nzira naguye hari hafi ya kariyeri yego natoraguwe n'abana baranjyana kwa muganga yego kugera kwa muganga sinari mbizi banyujije mu byuma basanga afite ibibyimba mu nda yego ibyangombwa ndabifite basanze afite ibibyimba mu nda icyo gihe navurwaga n'inzobere inzobere nizo zanyuzaga mu cyuma bama imiti biranga mare kuma imiti nene ndagenda ndapfa amaraso agiye kunshiramo naje kubwirwa ngo siwe waretse umurimo wanjye numvijwe ry'Imana hitamo gupfa cyangwa kunkorera ndavuga none data ko bari gufata mu muhanda none nibaramuka bamfashe bizagenda bitabana banjye bazabaho gute ko bazicwa n'inzara byarangiye rero ngize gute byarangiye nemeye ndavuga ni data ngiye kugukorera natangiye kubwiriza ndifite indi mu bitaro ndimo serumu ndabwiriza bamwe barambonye n'abaganga baranzi ndabwiriza nkajya mu cyumba nkabwiriza narangiza nkajya mu kindi nkumva imbaraga zirashize ngasubira ku buriri ngasenga nkaganira n'Imana ejo nkongera gutyo birangira banyohereje Igisenyi kunyura muri Marayi
Gisenyi banyoreza no muri Marayi nari mfite umwana uzabatizwa. Ndavuga ese ko banyohereje kunyura muri Marayi natike mfite none biragenda biti. Yego. Naragiye ngeze mu mujyi hagati mbona umugabo, Imana irambwira ngo nimbwire uwo mugabo. Ndamubwira wamba bari ukama 2 nkagira nkatega nkajya Gisenyi kari ngibi bitabo ngiye kunyura mu cyuma ko ndwaye bagiye kumbaga. Nagiye umugabo yarambwiye ati yaragize ngo ndi gusaba. Arambwira ati weho ubwinjira mu modokari tari kuradutegereza. Ninjiye mu modokari ajya muri gahunda ziwe ndamanuka. Ngeze Gisenyi ninjiramo. Nahasanze umusore w'umusiramu witwa Isa, witwa Musa. Uwo musore naramuhaye ibyangombwa. Arambwira ngo mukecuru kuri nari meze nabi cyane ndi mu biro 30. Yego. Ngo ntabwo ndagukorera hari mu bunane, ngo ntabwo ndagukorera ngo ufite abantu benshi cyane. Ahubwo ngo mbabarira uzaze ejo ngo ngiye kugwitike yakuzanye nigusubizayo. Yamaye 5,000. Nyisohoka Imana irambwira ngo tangira ubwiriza. Ndabwiriza aho ngaho mu bitaro ndangije. Ko mvuga cyane mbwira ijya abumva mvugangirijwe cyane. Ndangije Imana irambwira ngo jya mu soko. Jya mu soko ndabwiriza. Hakabaho ugize unyihereye 1,000, hakabaho umaya 9 ndabwiriza ndataha. Ejo ndongera ndagaruka nk'ejo njyayo. Gezeyo sanga hari y'abandi. Ati mukecuru uti nta mwanya wakerewe. Ndongera ndabwiriza. Ubwo icyumweru cyashize ndi kubwiriza mu isoko. Ujya ugiye kwivuza wagira ukabwiriza. Imana ikambwira ngo jya mu muhanda. Icyumweru kiba kirarangiye. Ku mwisho wa nyuma nta n'ikintu nari mfite nzatekera umwana wanjye yabatijwe. Ubwo naratashye ndagenda njya mu rugo. Yego. Ngeze mu rugo nk'ejo ndongera mbona imodoka. Nayo ndayibwira. Mbwira ko mbwira umuntu ati jya mu modokari. Twaragiye tugeze Mahoko. Abakoze mu mufuka mereje 30,000. Ndangije ndagenda ngezeyo ngo ntago turagukorera uzagaruka. Ndavuga ni rero Imana ishimwe mbonye amafaranga nguramwe agakanzu umwana azambara ngo batazamuseka. Kumubatizo. Umwana uririmba mu rufatiro. Ndangije amafaranga ndagenda ndayahahisha nituzabona utwo tumutekera batazaduseka. Ndavuga nabandi niba bakora anniversaire y'abisi. None ngiye nk'abangize Imana umwana wanjye akaba avutse bwa kabiri agiye kubyarwa n'amazi n'umwuka yakiye Yesu. Ni gute nishaka kugira ngo nzatumira abantu twakoranye uburaya n'abaturanyi banjye baze mbabwira Imana. Ubwo narayahayishije. Hejo nsubirayo. Ndagenda nabwo nambaraga namaraga kuvuga ubutumwa uburwayi bukaza. Ngezeyo bagiye kunkorera aravuga ati zana amafaranga. Ni ibizamini 9 kandi ibizamini 9 bisaba kugira ngo ufite 27,000. Kuko izamini kimwe ku muntu ufite mitiweri ni 9,000. Naragiye rero umuhungu ndambwa nayo mfite uwo Musa niwe nari masanze. Imana rero ntabwo ikorera mu badeperi ni ikorera mu bagatulika gusa. Imana ikorera mu ngeri zose ubishaka wese. Uwo mwana w'umusore naramubwene nayo ndagiye. Ngeze hanze ndagaruka ndavuga muranicaranye n'umudamu. Hari agatelefone bari baramaye ndavuga mubye iyi telefone kigura 20 wamaye 10. Damatiti akora mu fukara yama. Yahereza uwo musore Musa. Imana izamuha umugisha hariho hose. Musa ati rero ntabwo nagukorera nako ibi 10,000 ubivanye. Ndavuga ni ya telefone ngurishije ngo bimusubiza. Umwana yabinkoreye ku buntu amafaranga yabundi yabasubiza telefone yanjye ndayisigarana. None woreka nkubwira ukuntu nahuye n'Imana. Yego. Banja baranjyanye baranyambika agakanzu ko kwambara. Banyuza mu cyubashyira mu cyuma. Bajya mu cyumba cyawo nanjye sigaramo ngenyine muri cya cyuma. Nabonye abamarayika 6. 3 ku ruhande n'abandi 3 ku ruhande. Ubwo ku bitaro barambwiraga ngo ufite impyiko imwe. None bakagira ngo iyo yindi mpyiko itwikiwe n'ibibyimba. Ariko ntago yari itwikiwe n'ibibyimba ubwo ni impyiko imwe fiti. Ubwo nagiye kunambona abamarayika 6, 3 ku ruhande abandi 3 ku ruhande. Bono mu marayika umwe yari afite akabasi kariho ibyuma utumakasi undi afite akabasi kariho amapamba. Nabonye mu marayika umwe asatuye mu rubavu. Amaze gusatura mu rubavu nabonye inyama zanjye zose aramara yose byose avanamo n'ibyijima. Nabonye neza mbona ahantu hari hashometse ibibyimba yasatuje akanara bagavanamo havuyemwe amashyira. Mbona amara haraho yakamuye amara. Mbona hagati y'igihaha n'umwijima
mbona naho hari akantu kari karimo n'akaba kavanyemo. Arangije mbona umumarayika umwe afashe ipamba hanaguye zino mbavu zose, mbona mbese iki kinuza kigitirigongo n'imbavu. Arahamagara arahanagura bisubizamo. Arangije arambwira ati ndagukijije. Ndangije ati ndagukijije. Ndangije baraje bamare kuza, baraza bamvana mu cyuma, ndagenda ba masede nibasobanuriye ibyari byo, niyo seda ndayifite. Bamereza ibipapuro barambwira ati rukanka ugenda ujya ku bitaro iwanya aho ngaho hari akuri bariya bagukoreye bakohereje baguhe transferi uyibashyire. Narayibashyiye. Nese banyujije matesi bizimbabiri, ndababwira ni simbizi. Nese byagenze gute? Barakubaze ati reka dati ubu narakize ndi Mutaraga. Nuko mbatekerereza uko byabaye, kuko nabwenaga n'umunyarwanda, ubwo umunyarwanda nagasobanurira umuzungu. Ndangije nditayira. Urabona ko turi mu mwaka 2026, oya ni 2024. Niho byabaye. Ubwo uri kuva turi bumva amazu mwaka n'igice, nta burwayi numva, ubu numva ameze neza. N'ubwo buraya nagize Imana mvamo na sida. Uri kumva ibyo ni iby'Imana yankoreye, by'ibitangaza by'Imana. Bajya bavuga ngo uzaba umuntu ukomeye ngace mu bikomeye. Uri Imana kigera ariko gutegura kugira ngo uzabone icyo ubwira abantu muri rusange, n'abandi nabo bigireho babone isomo ubwo bya byose wacagamo bya kugira ngo uzabone icyo ubwira abantu, zabe isomo abantu. Hanyuma rero tugeze kuri rya jambo ry'Imana rugiye kutubwira hajya ngo rya riri hehe? Ijambo ry'Imana afite ndifite muri Yeremiya 4:14 ngo ye wihangana ukoresha iminota mike cyangwa iminota nk'itanu birakunda? Kari mike. Imyinshi ubwo ningaye urafata? 15. 15 myinshi, ariko reka twihangana nk'icumi nta kibazo. Iryo jambo riri muri Yeremiya 4:14 ngo yewe Yerusalemu we uhagira umutima wawe ibya kugira ngo ukunde urokoke. Yerusalemu rero wari umurwa. Uyu munsi ni wewe mugabo ubwirwa ninge mugore ubwirwa. Uhagira umutima wawe ibya kugira ngo ukunde urokoke. Nukuvanga ibyo byaha byose ugomba kubireka ukabivamo kugira ngo uzagere gute, kugira ngo uzabone ubugingo. Nukuvuga ngo kurokoka nukugira ngo tuzarokoka kuki uriya muriro. Nukuvuga ngo muri ibyo byose rero nukuvuga ngo nabonye umuriro w'abanyabyaha, kubera ko namaze kumenya yuko umuzuko uhari. Kuri uwo muzuko rero bivuge ngo abapfuye bazazuka, harimo n'abazahindurwa. Niba bapfuye rero bazazuka, harimo n'abazahindurwa, bivuge ngo twese tuzajya guca imbere y'uwo mucamanza. Imbere y'uwo mucamanza rero nahabonye abagabo babiri. Abo bagabo babiri hari umumarayika w'Imana n'umumarayika wa Satani. None ibi dukorera muri iyi si rero byose nukuvuga ngo byose bizagira gute, byose bizahita biza kuri taburo. Nibimara kuza kuri taburo, icyo gihe wewe uzahita umona ahantu ugomba kwerekeza. None wa muntu wakoze ibyaha mbona umumarayika wa Satani aramubwiye ngo ngwino tugende nkwereke we warankoreye. Inyuma wo umumarayika wa Satani hari urwobo rurangaye ruri kwakamwe umuriro. Mbona niho habanyabyaha barajya. Numva ijwi rimbwira ngo abanyabyaha bazajya hariya. Ari byo byatumye ibyo byaha nabizinutswe, nkavuga ngo sinzabisubiramo mitambizinukwa, kuko namaze kumenya yuko inyungu y'abanyabyaha. Nza kubona rero aho ngaho mu rurembo Yerusalemu mu ijuru, naje kubona abantu bose basa. Nta uvuga ngo umwe azasukwe n'undi ukwe. Nabonye isura ari imwe, mbona ari bamwe, mbona ari abantu banezerewe mbese bishimye. Bivuge rero ko mbwira abantu kugeza iyi saha uyu munsi mbabwira ngo bave mu byaha, bave mu busambanyi, bave mu ibyo byaha, mu businzi, mu bujura, bagira urukundo bababarire kugira ngo rata bazajye hehe, bazajye mu ijuru. Irongera irambwira ngo nimbabwira ijambo ryo muri Yeremiya 51:6 haravuga ngo iherezo ry'i Babuloni. Nuvanga iyi si yacu yamaze kuba nka Babuloni, ngo nimuhunge muve muri Babuloni, ngo umuntu wese akiza amagara ye, ngo muticwa muhoga igicumuro cyawo, kuko ari igihe cyo gora kuwiteka, kuko azahitura ibihakwiriye. Bivuge ngo ibyo dukora nibyo tuzagira gute, nibyo tuzasarura. Ubibira mu mubiri azasarura kubora, ubibira mu mwuka azasarura ubugingo. Bivuge ngo inyungu y'umunyabyaha ni mu muriro, inyungu y'umukiranutsi rero ni hehe, ni mu ijuru. Kandi izo nyungu nizo zitarabaho tutaragera mu ijuru. Uvuga ngo hano mu isi hari ibyo twemerewe, hari ibyo Imana izaduha, hari ibyo Imana izatugororera, kandi koko naranayibonye pe. Nubwo bimeze gutya simburara simbwirirwa. Nagira igikiro cy'umuceri cyangwa ikiro cy'akawunga kikanyura, nagura n'isukari ya 200 ikanyura. Ariko muri byo byose nuko nzika imbere yanjye ari yeza, nuko tuzagororerwa. Imana rero irambwira ngo nimbabwire bihane,
bihane bazibukire bave mu byaha kandi nta nyungu y'ibyaha kubera ko unarebye ukurikize muri kino gihe yurebye izi mpfu ziri hanze abagabo bari gupfa abagore bari gupfa bose bari gupfa ariko nuvuga ngo nubwo bari gupfa nuvuga ngo umuntu utarihannye ari muzima nta handi azongera kubonera ubwihaniro niyo mpamvu rero tugomba kwihana kugira ngo wa musi w'umuzuko tuzazuke tujya hehe tujya kurya ku byasezeranyijwe tujya tubona ubugingo tujya kubana n'Imana tujya kureba twicarana na Yesu ku maso tukarebana amaso ku maso Imana irongera irambwira ngo nimbabwira amagambo ari muri Yeremiya ibice 20:11 ubwo ngiye guhanura rata haravuga ngo ariko Uwiteka ari kumwe nanjye Uwiteka ari kumwe nawe ari kumwe nawe wa mugabo we haleluya ari kumwe nawe wa mugore we ari kumwe nawe wowe uri kumwe n'Imana ugume muri Yesu neza ntuvemo ngari Uwiteka ari kumwe nanjye ameze nk'intwari iteye ubwoba haleluya Uwiteka ni intwari iteye ubwoba ni intwari ikomeye umugabo yakubwira ati nuzura umugore wanjye ndetse twagiye turasezerana baraduta batuvaho abavandimwe batuvaho inshuti zituvaho ariko rata Uwiteka nagajya tuvaho haleluya Uwiteka ntakuvaho umugore akuvaho ariko umugabo nta Uwiteka ntakuvaho abavandimwe bakuvaho ariko Uwiteka ntakuvaho bahana n'Uwiteka ngameze nk'intwari iteye ubwoba niyo mpamvu nicyo gituma bandenganya bazasitara haleluya burya yuri kumwe n'Imana ukora iby'Imana nubwo bakurwanya ntibazashobora ngo ndetse ntibazatsinda ngo bazakorwa n'isoni zitazibagirana kuko batagenje nk'abafite ubwenge erega burya nubwo umugabo ubana n'Imana umugabo uri kumwe n'Imana ntamanura ipantaro imbere y'abagore babandi ntamanura inuza ntagire ntabashukisha abana babandi bashukisha amatelefone cyangwa amafaranga wumve yuko uwo mugabo rata ntacyo azabura imbere y'Imana Imana izamugirira neza umugore nawe wubaha Uwiteka nawe ntamanura ijipo imbere y'abagabo babandi wumve ko nawe ntacyo azabura ari urugo rw'Imana irarwubaka ari abana be n'abanyamugisha irongera irambwira ngo mbabwire abari kubyumva n'abantu babana n'Imana bari kumwe n'Imana babagabo batamanura ayo mapantaro b'abagore banyuzwe n'abagabo babo irongera irambwira ngo mbabwire Yesaya ibice 43 umurongo wa 18 haravuga ngo ibya kera nimubyibuke ngo kandi nibyashize mwe kubyitaho birashoboka yuko wenda utari wakizwa wari ufite ibintu ariko umaze kwinjira muri Yesu bya bintu biragenda ariko naje kukubwira ngo ibyo ngibyo were kubyibuka haranira gukiranuka no kwezwa utegereza ingororano z'Imana utegereza Imana izakugirira neza rata noneho turakomeje hano kunuza kwiri ijambo ry'Imana ngo iri jambo ry'Imana rivuga ngo ibya kera nimubyibuke kandi nibyashize mwe kubyitaho ngo dore ngiye gukora ikintu gishya ruvuga ngo hari ikintu gishya Imana igiye gukorera abantu babana n'Imana hari ikintu gishya Imana igiye gukora nubwo tubabaye nubwo turushye ariko naje kukubwira ngo hari ikintu Imana igiye gukora gishya kandi yaranagikoze iyo ubona uhagaze abandi bari mu bitaro abandi bari guhumekera muri bombone abandi barapfuye wowe urasigara nukuvuga ngo hari ikintu gishya rata Imana igiye kugira gute Imana yagukoreye kandi na nubu igiye kugukorera rata bivuge rero ngo reka tubane n'Imana tugire gukiranuka Imana izatugirira neza Imana rero irongera imereza ijambo ryo muri Maraki 3:19 haravuga ngo dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro abibone bose n'inkozi z'ibibi bose bazashya babibishingwe ngo bazashya bashyireho nta muzi cyangwa ishami rizasigara kuri uwo mutini nukuvuga ngo abo bazashya niba abagore batanyuzwe n'abagabo babo babagabo batanyuzwe n'abagore babo babakobwa batagaze ku busugi bwabo babasore batagaze ku manzi bwabo kuko igihe cyo kwihana cyara cyo gusaba Imana imbabazi kiracyahari ariko banze kwihana ariko naje kukubwira ngo igihe kigiye kugera urugi rukingwe kandi urugi nirumara gukingwa nawe uzongera kwihana uretse kuzategereza kuri wa munsi rata akabariho tuzajya kugira gute tuzajya kunyura imbere ya wa mucamanza ngo ariko mwebwe abubaha izina ry'Uwiteka abagabo bubaha izina ry'Uwiteka abagore bubaha izina ry'Uwiteka abakobwa n'abasore bubaha izina ry'Uwiteka izuba ryo gukiranuka rizabarasira ngo rifite gukiza mu mababa yaryo ngo muzasohoka mukinagira nk'inyana zo mu kiraro ngo muzaribatira abanyabyaha hasi ngo kandi abanyabyaha bazabiva munsi y'ibirenge byanyu bivuge ngo ibyo wagira byose wagira amafaranga nutabana n'Imana uzabivu bazagukatakata wagira amamodokari wagira ibintu byinshi bihenze nutabana n'Imana uzagira gute uzabiva
imbere y'abakiranutsi, abakiranutsi bazagukandakata. Birababaje kugira ngo ufite amafaranga n'amamodokari wange kubaha Imana, usange wa muntu kwisumiraga ugiye mu isoko azana ibintu ku modokari yawe, azakiranuke, namara gukiranuka kuri wa musa azagukatakate. Birababaje kugira ngo babanuza babantu bagukorera mu mirima, nudakiranuka ufite ibintu ari we wabahemba guri bosi, abakwise bosi, wa musi rata bazagukatakate. Birababaje biteye agahinda. Ese twakongeye tukareba abari gupfa hari icyo bajyana? Ese iyo tugiye gushyingura tugashyingura abagabo benshi, hari abagabo babakire, hari abagore babakire bafite amafaranga, tukabona tubashyinguye, ukagaruka wari umusambanyi, wari umujura, wari umwicanyi, wari umurozi, ibyo byose nubireke. Mbese utekereza iki? Hari urufunguzo ufite kuba warafunze urufunguzo rw'urupfu ku buryo wowe utagenda? Ibaze nawe utekereze, ibaze nkawe wa murozi, utwo ufite udufaranga wakagize tugatunga umuryango wawe, aho kugira ngo utwo dufaranga utugire udukoresha iyindi mishinga, ni wowe uri kujya kugura amarozi kugira ngo wice mugenzi wawe. Ese nubwo umwishe wowe uzajya hehe? Tekereza nanjye utekereze. Birababaje biteye agahinda kugira ngo umuntu agenda ajye mu rusengero, namara kujya ajya mu rusengero yasambanye, abandi bihane ave yatihanye. Birababaje biteye agahinda. Bene data, iyi si yacu, mureke dukizwe, nta kiza cyo mu byaha. Namwe bantu bari hanze, mukiri hanze mukirikora uwo mwuga nakoze, nyabona muveyo, nta kiza cyabyo. Nubwo muyakorera ntagajya gwira, ni umuvumo, ni umwanda. Mureke dushaka Imana. Abakiri bato Imana izabaha umugabo. Nanjye nago ndasaza pe, birashoboka wenda ko igihe ndimo bambona ndi umukecuru, mfite imyaka 43, navutse 83, nanjye nashaka umugabo. Ariko namaze kubona ko nta byiza birimo. Nagize amahirwe Imana imabana mu bana 5, mfite umuhungu umwe n'abakobwa 4. Ibyo byose rero nta kindi kintu navanamo. Mureke dukizwe, nta handi wabonera amahoro. Nge niboneye amahoro, kiro kibijumba ndakibona kinkakirya kikanyura, namesera umuntu bikanyura, kubera ko nabonye ko rata imbere hari byiza tugiye kuzashyikira, kandi tukiri mu isi tuzagira gute? Tuzagororerwa. Erega nawe wozwa yatarize. Namwe bagore mu ruhijwe, abagabo banyu batari bakizwa, mwihangane. Aho kubabwira kugenda ujya kubwira abantu nkuko nababeshyaga ngo ndabaye inzaratsi, bakakurya utwawe, bamara kurya utwawe ugasigara uhangayitse. Musenga Imana, ubwire Yesu kuko niwe karuhura. Kuravuze ngo yemwe abarushye n'abareme muze musange mbaruhuri. Mureke rero turuhukire muri Yesu, mureke dufate Yesu. Namwe abamenye Yesu mwirinde kumukoza isoni, kubera ko muri kino gihe hari benshi bo bari baramenye Yesu barangije basubira inyuma. Ese kusubiye inyuma ugiye? Ese nge wari urimo nabonye mwiki mu byaha? Va mu byaha usange Yesu, uza wongere winjire muri Yesu. Yesu aracyagufitiye imbabazi, nta cyaha atababarira, naho byatukura tukutuku bijya bihinduka umweru bigasa na shereke. Aka kabiri ifite nukubera Yesu. Sinyirara amajoro, sinyijya mu muhanda, ntawe ukivuga amazina yanjye ni mama, banyita mama pasiteri, sendi pasiteri. Kubinyita rero nuko babonye ko nahindutse. Ubu iryo zina naribatijwe n'abantu twarananaga umuhanda. Kungira muri Yesu nta handi hari amahoro. Mureke dushaka Imana dukiranuke. Namwe mwabakobwa mwe mwikwica ubusugi bwanyu. Erega nuriya musoro gushukisha amafaranga cyangwa umugabo, iyo amaze kukureba mu biba byarangiye abo hataye agaciro. Uri umukobwa mwiza aho kugira ngo witegerereze umusore akwiciye ubuzima ndetse aguteye indwara, nibundi aguteye n'inda, usigaye utagira n'ukurerera umwana, usanze urahangayitse. Ahubwo icyaba cyiza, mureke duhungire muri Yesu, kuko ibi byo twirukankamo turabishaka bizashira, ibi byose bizashira, ariko rati ijambo ry'Imana nirizashira. Mureke twubaha Imana. Zaburi ya mbere, guhahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, nahagarare mu nzira y'abanyabyaha, niyicaranye n'amakobanyi, ahubwo amategeko Uwiteka niyo yibwira ku manywa na nijoro. Ngo azawana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, ngo cyera imbuto mu gihe cyacyo, ngo ibibabi byacyo n'ibyuma, nk'icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Mureke tubane n'Imana, mureke dukiranuke. Namwe bahanuzi, mureke tuvuge ivuze, twere kuvuga itavuze. Dore izina ry'Imana riri guta agaciro. Mureke tuvuge ivuze. Tumaze kugira abantu bamaze kutwandagaza, abantu baje muri uyu mwuga. Hari abo Imana yahamagara n'abitahamagaye. Ariko niba uri umuhanuzi, hagarara neza, wirinde icyaha n'igisa nacyo, ubitara rimurikira abandi. Niba kubona bavuge ngo uriya koko ni umukozi w'Imana. Nanjye ubwanjye
nanjye ubwanjye naranavuze ariyo mpamvu ndi mu kagari munuza mu murenge wa Muhoza mu kagari Kamenge nanze kuhava ndavuga ni kuko ariho nakoreye ibyaha reka ariho negerereza Imana kandi koko naje kukubwira ko mu byaha nta kiza kirimo wasambana wagira gute baguha amafaranga ntacyo azakumarira nta n'icyo azamara mureke duhungire mu Mana namwe bagore muri guca abagabo banyu inyuma nyabona mwirinda abo bagabo bari kubashuka babashukisha amafaranga ibyo byose bizashira mureke twera imbuto abana bacu bakurire muri Kirisitu tureke kuroga abana bacu iryo zina uburozi nuvuga ngo uyu munsi ibyo ndi gukora nibyo abana banjye bazakora ibyo uri gukora nibyo abana bazabo bari gukora nawe tekereza ese uri gukora ibintu ki bizagaruka abana bawe namwe bagabo mwirinde nyabona aba bagore bo hanze babaterekera amaso barababeshya bura nta rukundo babafitiye namwe munyugwe n'abagore banyu ese ubundi nurwara kari uzakurwaza kari uzaguhanagura amabyi kari uzaguhanagura ibirutsi ese ugize ngo harukundi bizagenda ariko kubera kubata namwe igihe kizagera mugire gute mushake kubagarukirana ibibe bigishoboka mureke tubane n'Imana twumvira Imana dukiranuke tuzagira igihugu cyacu kizaba amahoro natwe nitwe twakwishakira umutekano wikumva ko umutekano wawushakirwa n'abasirikari n'abapolisi gusa nawe wishakira umutekano mureke tubafashe mu isengesho tuzamura isengesho dusengera igihugu cyacu kugira ngo tugire iki natwe twibonera umutekano n'amahoro kubera ko ibyo byose tuzabibona ari twe twabyishatse murate mureke dushaka Imana dukiranuke wireba ku bintu birashoboka ko wenda umaze imyaka myinshi Imana itaragusubiza ariko humura Imana izagutabara nanjye nanzu ngira rimwe bazisoramo nabuze amafaranga yo kwishura inzu ubundi nagira Imana natubona nkishura inzu ubundi umwana wanjye umwe yavuye mu ishuri nabuze amafaranga ndetse mura n'abagabo benshi bambwira ngo bama amafaranga turyamana abana banjye bige ariko narabangira naravuze ni ese ubundi ho nibiga ndi gukora ibyaha za karande na bya bintu ndi kubasukamo nakabo bakabikuriramo ubundi ayo mashuri yazabamarira iki mureke tubane n'Imana dukiranuke kugira ngo Imana izatugirire neza rata Mana mu izina rya Yesu izina rifite imbaraga n'ubutwari n'ubushobozi izina twaboneyemo amahoro izina dukirizwamo izina ryamvanye kure nge wa mugore wari warapfuye ukemera ukanzura ukangira umwana wawe ukanuma ku bana bawe ndongeye mwami Imana yacu ndongeye ngushima data gushima kubw'igitangaza wakoze ariyo mpamvu ngusaba ngo data wagize neza uhura nanjye mera nkanuza nka Sawuli niwe wahuye nawe arakumenya nanjye nahuye nawe nkuko mwami wahuye na Sawuli nyemerera rero data tukweretsa abagabo b'iyi minsi ngo inugere hubaha agakiza uhagira imitima yabo h'ibyaha ubaha agakiza Mana uhagira imitima y'aba babyeyi nabo yuhagire h'ibyaha uhagira imitima y'urubyiruko rw'abasore n'abakobwa uhagira imitima yabo h'ibyaha maze twese utwuhagire utubabarire ibyaha n'ibicumuro ibyo twakoze n'ibyo twavuze ibyo twatekereje n'ibyo twagambiriye turasenze ngo Mana tuvane mu mwijima udushyire mu mucyo wawe reka abantu bavane mu mwijima abagabo bari mu mwijima bavane mu mwijima aba babyeyi bari mu mwijima bavane mu mwijima uru rubyiruko rw'abasore n'abakobwa bavane mu mwijima bashyire mu mucyo wawe duha agakiza udukureye ibisa n'agakiza uduhe kwera imbuto aho dutuye twera imbuto aho tugenda twera imbuto aho dutuye reka tuba amatara amurikira abandi nyemerera kwa rukwanjye komeza kubana natwe twese kandi ukomeze kubana n'igihugu cyacu abarwayi barimo ubakize ababuza amahoro yabahe turasenze ngo uduhe umutekano mu gihugu cyacu ababuza urubyaro rubahe abakobwa bagutegereje bashaka abasore ubabahe ababuza akazi ukabahereze abarwayi ubakize turasenze ngo mwamugabanye umubare w'abarimbuka wongere umubare w'abakizwa muri iyi si yacu ngaho komeza ubane n'u Rwanda rwose kandi ubane n'umuturage wese n'umunyarwanda uwo ari we wese uduhe gukiranuka muri byose mu izina rya Yesu amen. Hanyuma rero turagushimiye kuba wemeye kuza kuganira natwe muzu wakubona yakubona gute wagushaka yakubona gute mfite telefone 078 50 13 yego 92 yego ine telefone bagwambwe kuri WhatsApp sawa Imana ishimwe. Hanyuma rero turabashimiye cyane mwemeye kudukurikira muri aka kanya anahanga dusubikiye ibiganiro byacu by'uyu munsi uyu no wacu n'Imana yo ngakomeza ubutumwa shaka gusangiza Imana ishaka guheza abantu bayo tuzonga tumuhamagara cyangwa se waduhamagare gusa
ibyiza bihoraho hano. Mukore subscribe na share n'ibindi byose mubona byadushyigikira, kandi nawe umutumirwa turagushimiye cyane wakoze.